Shalom shalom, karibu nanone kuri RTY platform, umwanya mwiza cyane duhura tukaganira ijambo ry'Imana kugira ngo twature ibyo twiringira dushize amanga, ndetse uko turushaho kubivuga, uko turushaho kubyiga niko turushaho gusa nabyo. So ndashima Imana cyane kubw'uyu mwanya ibiduhaye, kandi nawe unkurikiye muri aka kanya ndagusengeye kugira ngo umwuka w'ubwenge no guhishurirwa kubeho, urusheho kumenya neza ibyo wiringizwa n'ubutumwa bwiza. Yes, mbararikira kugira ngo izi nyigisho mujye muzisangiza abagenzi banyu, kore like, subscribe and share kugira ngo turusheho kwamamaza iby'akagakiza ku buntu twaherewe muri Kristo Yesu. Ijambo uyu munsi umwuka yanshyize ku mutima kugira ngo tuganire, ni ijambo rivuga imitegekere y'umwuka wera. Imitegekere y'umwuka wera. Ko tumaze iminsi twiga ibintu bigendanye n'abo twagizweho muri Kristo Yesu. Twiyibutsa ko twahawe agakiza kubw'ubuntu bitavuye ku mirimo yacu myiza, ahubwo byavuye ku neza y'ubushake bwayo. Twiyibutsa ko igihe twakiraga Kristo Yesu twavutse ubwa kabiri, tuvukira mu muryango w'Imana, tuba abana b'Imana, twezwaho gukiranirwa kose ndetse n'imirimo ipfuye yose. So nyuma yo kubabarirwa bigenda bite? Nyuma yo kuba umwana mu rugo bigenda bite? Hari imitegekere y'umwuka wera. Ntitugitwarwa n'amategeko, ni ku ijambo ry'Imana ritubwira. Iyo igishije ubutumwa bwiza bw'ubuntu, abantu benshi bahita bakubaza ese none dukomeze twikorera ibyaha kugira ngo ubuntu busage? Ariko njye iyo umuntu ambajije icyo kibazo biranshimisha cyane, kuko menya yuko ndi kumwigisha ubutumwa bwiza nyakuri koko. Kuko niba wigishije ubutumwa bwiza abantu bakubaza ibyo bintu, uba wabucishije bugufi ukabishyira ku mitekerereze y'abantu, kugira ngo wigishe umuntu ubutumwa bwiza yumve atari too good to be true. Because the truth nuko ubutumwa bwiza is too good, it sounds too good to be true, ariko it's true. So iyo nkwigisha ubutumwa bwiza ukambwira se none nkomeze nikorera ibyaha kugira ngo ubuntu busage, yes, icyo kibazo umbajije ni ikibazo cyiza cyane. Noneho hari igisubizo cyacyo mu Baroma igice cya 6. Kuko tutagitwarwa n'amategeko, ntabwo dushobora gukomeza kuba imbata z'ibyaha. Ariko ese biba gute? Ntitugitwarwa n'amategeko, ahubwo turi munsi y'imitegekere y'umwuka wera. Imitegekere y'umwuka wera itandukanye n'imitegekere y'amategeko. Turaza kubibona. Kuko imitegekere y'amategeko, biri ijambo ry'Imana ritubwira yuko ari imitegekere itera urupfu, cyangwa se itera gucirwaho iteka. Ariko imitegekere y'umwuka ni imitegekere y'ubwiza. Kuko umwuka wera ni Imana. Dusenga Imana imwe mu butatu. So umwuka ni Imana. So kuzura k'Imana niko dutegekwa nako. Kandi uko kuzura k'Imana kugendera muri twe. So mu isezerano rishya, igihe twakiraga Kristo Yesu, twahawe umwuka weraho ingwate yuko ibyo yasezeranyije ari ukuri. Uwo mwuka wera twahaweho niwe utuyobora, niwe utugenga, niwe utuma dukora ibyo dukora byose. Reka mwereka akamaro k'umwuka wera. Kristo Yesu ari kumwe n'abigishwa be yababwiye ko icyababera cyiza kurusha ibindi byose ari uko we yagenda. You see, Kristo Yesu ari kumwe na Petero abasha kumuvugisha, akamukoraho, akamubwira ati tujye gusenga aha n'aha, bakajyana na Kristo akamuherekeza. Ariko no Kristo akababwira ati ibyababera byiza nuko njyewe nagenda, kuko ningenda nibwo umufasha azaza, umwuka wera. So in other words, akamaro Kristo yari afitiye intumwa bari kumwe bagendana, bamureba bamukoraho, byari byiza cyane. Ariko none kibirusha ubwiza ni administration, cyangwa se imitegekere y'umwuka wera, cyangwa ubusabane n'umwuka wera igihe Kristo yari kugenda. So babwiye ko icyaba cyiza ari uko agenda umwuka akaza, kubera yuko natagenda umwuka wera ntabwo azaza. Ariko uwo naza hari ibintu yababwiye azakora. Reka nkwereke ukuntu yababwiye hano muri Yohana igice cya 14. Reka duhere ku gice cya 15. Ubundi ushaka kubyumva neza wasoma Yohana uhereye nko kuri 14, igice cya 14, ugasoma n'igice cya 15 n'igice cya 16, kuko byose bivuga ku kamaro umwuka wera azabagirira. Ariko none reka dusome ku gice cya 15 umurongo wa 26. Yohana haravuga ngo umufasha naza, uwo nzaboherereza ava kuri data, ari we mwuka w'ukuri ukomoka kuri data, azampamya. Kandi namwe muzampamya, kuko uhereye mbere na mbere
mwari kumwe nanjye. Uwo mwuka naza azahamya Kristo. Iyo dufite umwuka wera, iyo duhawe umwuka wera, atumenyesha ibya Kristo byisumbuye, kuko aranabibabwira mu gice ya 16 umurongo wa 12, Yohana 16 umurongo wa 12, abakibabwira ku by'umwuka wera akababwira ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Kristo yari agifite ibyo kubabwira byinshi ariko ntibabashaga kubyihanganira. Ngo uwo mwuka ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva ari byo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Kristo yari afite byinshi byo kubabwira ariko ntibabashaga kubyihanganira. Ariko arababwira ngo uwo mwuka ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Let me show you. Umwuka wera, niba hari ikintu twebwe abakristo turusha abandi bantu bose, ni umwuka wera. Kuko umwuka wera niwe utuyobora mu kuri kose. Reka nze nkubwire, iyi Bibiliya mfite ni amagambo yanditse ku rupapuro, yabaye inspired, cyangwa se ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Ariko impamvu abasha kungirira umumaro nuko hari umwuka wera nahawe. Hari abantu basoma iyi Bibiliya bakayisoma abafarisayo bari bazi ibyanditswe byinshi cyane, ariko nta mumaro byabagiriraga, ntabwo byatumaga bamenya Kristo byisumbuyeho. Ariko rero ijambo ry'Imana tugiye ko umwuka naza azahamya Kristo ndetse azatuyobora mu kuri kose. In other words, atuma tumenya Kristo byisumbuye, atuma duhishurirwa Kristo uko ari. Ako niko kamaro umwuka wera agiye kutugirira. Reka nze nkubwire, ubu Kristo ntabwo ari morality, ntabwo ari imyitwarire n'imyifatire n'imyigengeserere. Ubu Kristo ntabwo ari kugenda ameze gutya, ahubwo ubu Kristo ni ubuzima bw'Imana mu muntu. Ubu Kristo, ikingira umukristo nuko nizeye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza, ndangije kumwizera byagenze bite? Nahawe umwuka wera, nuzuye umwuka wera, ku buryo ubuzima bw'umwuka Data ari muri nge. Ngo uwifatanyije n'umwami aba umwuka umwe nawe. Kuzura kwa Data, kuzura k'ubumana gutuye muri ngewe. Ubwo nibwo bukristo. Kuzura k'ubumana kuri muri ngewe. Uwo mwuka naza azabayobora mu kuri kose. Niba ugiye gusoma Bibiliya, ibuka yuko hari umufasha, hari umufasha wahawe kandi atuye muri wowe. Uyu ni ugufasha kurobanura iby'umwuka, urobanuza iby'umwuka, kuko ufite umwuka muri wowe. Reka nze nkubwire, ikigutandukanya n'izindi nyamaswa ni ukuri ikiremwa cy'umwuka. Na Data ni umwuka. Yohana igice cya 4:23. Data ni umwuka, abamwambaza bose bakwiye kumwambaza mu kuri no mu mwuka. Impamvu wowe n'Imana mubasha gusabana nuko nawe uri ikiremwa cy'umwuka. Na ubwo wavukaga ubwa kabiri, wahawe uburenganzira bwose, noneho wahindutse icyaremwe gishya mu buryo bw'umwuka. Uhabwa uburenganzira bwose bwo gusabana na Data. Irrespective, hatitawe kuri experience zawe, igihe wavukaga ubwa kabiri wakiraga Kristo, wahawe ububasha bwose bwo kuba umwana w'Imana. Ufite ububasha bwo gusabana na Data, spirit, umwuka ku mwuka, nk'umwana wabyawe n'Imana. Na uyu mwuka wahawe, umwuka wera, atuye muri wowe. Nawe akamaro ke nuko akumenyesha ukuri kose, agahamya Kristo mu buzima bwawe. Mu isezerano rishya hari imitegekere turimo, ni imitegekere y'umwuka. Kandi aho umwuka w'umwami ari, haba umudendezo. Dufite umudendezo, ariko ntabwo ari umudendezo udusubiza mu byaha nk'uko abanyedini badushinja, ahubwo ni umudendezo udutera kwishimira mu mwami, udutera kwishimira agakiza twaherewe ubuntu. Haleluya. Utadusubiza mu bubata, ngo ntitwahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo twahawe umwuka utugira abana b'Imana. Turi abana b'Imana tubiheshejwe no kwizera Kristo, kandi dufite umwuka wera, niwe muhamya uduhamiriza Kristo ndetse utuyobora mu kuri kose. Urumva,
ngayo uko Kristo yababwiye ngo umva ikindi yababwiye ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga. Uwo azanyubahiriza kuko azenda ku byanjye akabibabwira. You see, uri umwana mu rugo ngo kuko azenda ku byanjye akabibabwira. So, umwuka wera atumenyesha amakuru y'ijuru, afata ku bya Kristo akabitubwira. Niba uri umukristo ntabwo nshaka ko uba ignorant kuri ibi bintu. Menya yuko umwuka wera afata ku bya Kristo akabikubwira. Reka kwirirwa ujya gushakisha ubwenge bw'abantu na filozofi zipfuye z'abantu, ahubwo ufite muri wowe ufite isoko y'amagambo y'ubugingo. You see, ufite isoko, donc ufite umwuka wera ufata ku bya data akabikubwira. Ahubwo igisigaye ni iki? Ni ukwizera. Menya yuko mu kwizera wagizwe umwana mu rugo, nawe hari umwuka wera wahawe, uwo afata ku bya data akabikubwira. Umva ikindi ngo azenda ku byanjye abibabwire, ngo ibyo data afite byose ni ibyanjye. Nicyo gitumye mvuga nti azenda ku byanjye abibabwire. You see, yavuze ngo kandi azababwira ibyenda kubaho, kandi azababwira ibyenda kubaho. You see, hari abakristo babayeho muri uncertainty, hari abakristo babaye hari banyamwitegera kazaza ejo, ariko ijambo ry'Imana tubwiye ko umwuka wera, keretse niba ijambo ry'Imana ritubeshya, ariko nicyo nzi ntabwo Imana igibeshya, ntabwo ijambo ryayo ribeshya. Ritubwiye ko azenda ku bya Kristo abitubwire, kandi azatubwira ibyenda kugira ute ibyenda kubaho. You see, so igisigaye ni uguhindura indorerwamo twireberamo, tukirebera mu ndorerwamo y'isezerano rishya. Mu ndorerwamo y'isezerano rishya, abamwemeye bose, abamwizeye bose, abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba iki? Abana b'Imana. Ngabo ntibabyawe n'umubiri n'ubushake bw'umugore n'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Sinzi niba mbivuze uko biri exactement muri Yohana igice cya 14. You see, now wowe wabyawe n'Imana, menya yuko igihe wizeraga Kristo Yesu ugahabwa umwuka wera, kuzura k'Imana kuri muri wowe. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo ese ndaza ko abasomera mu Bakorinto ba mbere igice cya 2. Ndaza ko abasomera uburyo dufite gutekereza, dufite imitekerereze nk'iya Kristo. You see, dufite gutekereza nk'uko Kristo, ariko ibyo kugira ngo ubyumve bisaba kugira ngo urebeshe indorerwamo y'isezerano rishya, umenye kuri ikiremwa cy'umwuka. So reka nkusomere Abaroma igice cya 7. Reka tujye mu Baroma 7, Romans chapter 7. Paulo agiye kutubwira uburyo agiye kudusobanura uburyo twapfuye ku mategeko, noneho tukaba married, cyangwa se tukifatanya na Kristo. Arakoresha ishusho ya mariage, arakoresha picture ya marriage, akoresheje amategeko. Reka magusomere wumve. Ngo Abaroma igice cya 7 duhere ku murongo wa mbere. Ngo mbese bene data, muza amategeko, ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho. You see, ngo amategeko atwara umuntu akiriho. Nicyari kwebaza ati mbese ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu akiriho. Umva ku murongo wa 2. Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho. You see, ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore abahambuwe ku mategeko y'umugabo we. You see, ngo amategeko ahambira umugabo ku mugore, umugore ku mugabo akiriho. Urumva? Ngo ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore abagize ute? Abahambuwe ku mugabo we. Ni ukuvuga ngo umugabo w'umugore yamaze gupfa, wa mugore abahambuwe kuri wa mugabo. So hagendewe ku mategeko, uyu mugore nta tegeko rikimuhambira kuri wa mugabo, kuko umugabo yamaze kugira ute? Gupfa. Noneho mvuko nakubwira ngo nuko rero nicyo gituma uyu mugabo we akiriho, niba abaye undi mugabo yitwa umusambanyikazi. You see, ariko iyo umugabo we apfuye, ntaba gitegekwa n'ayo mategeko. Nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Cyo nicyo amategeko yavugaga. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo. You see, amategeko ntabwo yapfuye, ariko twebwe twapfuye ku mategeko. Ngo niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo. You see,
ngo kugira ngo mubone uko muba awundi ari we wa wundi wazutse ni Kristo, mubone no kwerera imbuto, mubone no kwerera Imana imbuto. Abantu benshi bahangayikishijwe no kwera imbuto, dore ari kuduhereza formule yo kwera imbuto hano. Ngo nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko. You see, ku gice cya 6 umurongo wa mbere yari yababwiye ngo mbese dukomeze ngo nuko tuvuga iki, tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage, ngo ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? You see, yararangije kubabwira uburyo abapfuye ku byaha badakomeza ari gusubiza cya kibazo cyo kuvuga ngo mbese dukomeze dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage. You see, none ari kubabwira, abahereje picture y'uburyo bapfuye ku mategeko kugira ngo babe uwundi mugabo ari we Kristo, wa wundi wabazukiye. You see, none abahereje formule yo kwera imbuto, babandi bari obsessed no kwera imbuto. Ngo nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba awundi ari we wa wundi wazutse, mubone no kwerera imbuto, mubone no kwerera Imana imbuto. Reka nkwereke impamvu abantu benshi, abanyedini benshi bafokasinze ku mbuto ariko zabuze, nuko batarahishurirwa ibi bintu. Ntibarahishurirwa ko bapfuye ku mategeko, kandi amategeko burya nta bushobozi bwo kwera imbuto aguha, kuko amategeko ntabwo ari muri wowe. Amategeko yahawe umuntu yanditswe donc yari yanditswe, yari inyuguti zanditswe usoma ugakurikiza, ariko ntabwo abasha kwera imbuto muri wowe. Ariko icyera imbuto muri wowe niki? Ni umwuka wera, kuko umwuka wera akurimo. Umwuka kurimo, umwuka niwe wera imbuto. Ntabwo ushobora kwera imbuto z'ikintu utateye. You see, so ari kutubwira ngo nuko natwe niko turi, tumenye ko twapfuye ku mategeko kugira ngo tubeho. Reka nongere amasomo. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba awundi ari we wa wundi wazutse. Urumva? None nibirangira mubone no kwerera Imana imbuto. You see, tugomba kumenya yuko twapfuye ku mategeko. Ndaza kubereka ese twapfuye ryari. Katubwiye ko umugore aba binded, cyangwa se aba binded ku mugabo igihe umugabo akiriho, ariko iyo yapfuye nta ruhara bakimufiteho. Natwe ari kutubwira ko ariko twapfuye ku mategeko kugira kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo tube awundi ari we wa wundi wazutse, ndetse tubone uko twera imbuto. Ndaza kwikwereka ese twapfuye ryari. Yavuze ngo twarapfuye ni ryari urwo rupfu rwabayeho ryari. You see, ngo ubwo ku murongo wa 5, ubwo twari tukiri abantu ba kamere. Oh haleluya. Ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. You see, ubwo twari tukiri abakamere, irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Amategeko yabyukije irari, ko ijambo ry'Imana tubwira ko amategeko yabereyeho kugira ngo icyaha kigira igicumuro cyangwa se ibicumuro bibwire, ngo ariko ngaho ibicumuro byagwire niho ubuntu bwarushijeho gusaga. You see, iryo ni ijambo ry'Imana. Amategeko yaje kugira ngo abari mu isi hose batsindwe n'urubanza, ndetse akanwa kose gacice kazibwe imbere y'Uwiteka. You see, ngo kandi icyo amategeko azana ni umujinya w'Uwiteka. You see, amategeko ntabwo abasha kukweza, ahubwo amategeko ariho kugira ngo agire kugira ngo ucecekere, utsindwe n'urubanza. Ariko Imana ishimwe ko twapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo tube abundi ari we Kristo Yesu. So ntabwo tugitwarwa n'amategeko, ahubwo twabaye abundi ari we Kristo Yesu. Hallelujah. Amen. Ibi bintu ukuri buri mu Kristo wese agomba kukumenya, kuko uku ni ukuri kuri basic, ariko gufite imbaraga nyinshi cyane, kuko niryo shingiro ry'ubutumwa bwiza. Urumva? Ngo ariko noneho
ntitugitwarwa n'amategeko. Ndi ku murongo wa 6 Abaroma 7, ngo ariko noneho ntitugitwarwa n'amategeko kuko twapfuye ku mategeko yari atuboshye. Nicyo gituma turimbata mu bubata bushya bw'umwuka, butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Ntitukiri imbata z'amategeko yari atuboshye. You see, amategeko yari atuboshye, ngahubwo ubu turi mu bubata bushya bw'umwuka, butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. You see, so amategeko yari atuboshye. Ijambo ry'Imana tubwira ko yatubereye mushorera utugeza kuri Kristo Yesu. You see, yatubereye mushorera utugeza kuri Kristo Yesu. Ariko noneho kuko twageze kuri Kristo Yesu, ntabwo amategeko agikenewe, kuko turi mu bundi bubata, ari bwo bubata bw'umwuka wera. Kandi aho umwuka w'umwami ari, haba umudendezo. Aho umwuka w'umwami Imana ari, haba iki? Haba umudendezo. So turi mu bundi bubata butari ubw'amategeko, ahubwo buri mu bubata bw'umwuka wera. Ese twapfuye ryari? Ni ryari twapfuye ku mategeko? Nyarukira mu Bagalati igice cya 2. Nyarukira mu Bagalati igice cya 2. Verse abakristo benshi baririmba bavuga ariko batumva neza. Reka tuhanyarukire turebe ukuntu hatubwira, none turangiza tujya mu mitegekere y'umwuka wera mu Bakorinto ba 2 naho. Ariko reka tubanze mu Bagalatiya igice cya 2. Galatians chapter 2. Abagalatiya igice cya 2. Reka nza nkubwire iki gitabo ndagikunda cyane. I love the Bible. Nkikundishwa nuko ari igitabo Kristo yabwiye abantu mu Yohana igice cya 6 ngo amagambo mbabwira, with the words I speak to you, ni umwuka kandi ni ubugingo. Hallelujah. Amagambo ya Kristo ni umwuka kandi ni ubugingo. So twebwe rero ntabwo ari ubwenge bw'abantu twigisha, ahubwo twigisha ubutumwa bwiza bwa Kristo. Turobanuza iby'umwuka. Paulo yabwiye Abakorinto aravuga ngo niba ubutumwa bwiza butwikiriwe barimbuka. You see, kubera ko aya ni amagambo y'umwuka, nta logic, no. Turobanuza iby'umwuka. You see, turobanuza iby'umwuka. We can only discern, discerning spiritual things with the Spirit, kugira ngo bitagaragara nkaho twiyogeza. Ntabwo ari twebwe biturukaho, ahubwo byaturutse kuri Data, twebwe tubyakira mu kwizera. So ni ryari wapfuye rero ku mategeko? Cyangwa se Paulo atubwiye ko iyo umugabo akiriho, umugore aba ari binded kuri we. Ariko iyo umugabo arangije gupfa, noneho nta mategeko aba akiriho ahambira wa mugore ku mugabo. Atubwiye ko natwe ariko byagenze. Twapfuye ku mategeko kugira ngo tube abundi, ari we wa wundi watuzukiye, ari we Kristo Yesu. Noneho ngo ntitukiri mu bubata bw'amategeko, ahubwo turi mu bubata bushya, ari bwo bw'umwuka wera. Reka turebe Abagalatiya 2. Ndashaka umurongo wa 20, ariko reka duhere ku murongo wa 19. Reka duhere ku murongo wa 19. Abagalatiya 2:19 haravuga ngo amategeko yanteye gupfa ku mategeko ngo mbeho ku Mana. Uwo ni umurongo wa 19. Ngo amategeko yanteye gupfa ku mategeko kugira ngo mbeho ku Mana. Murabizi ko amategeko ari yavuga ko iyo umuntu amaze gupfa, iyo umugabo amaze gupfa, umugore aba afite uburenganzira bwo kugira bwo gushaka undi mugabo. None Paulo aravuga ati amategeko yanteye gupfa ku mategeko ngo mbeho ku Mana. Umva ku murongo wa 20 wo nkunda cyane. Hallelujah. Nabambanwe na Kristo ariko ndiho, nyamara si njye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri nje. Ubwo nibwo busobanuro bw'ubukristo. Nyamara si njye uriho, ni Kristo uriho muri nje. You see, iyo aba Kristo bose bibona gutya, donc bibonera mu ndorerwamo y'isezerano rishya, nkuko Paulo abivuze ati nabambanwe na Kristo ariko ndiho, nyamara si njye uriho, ni Kristo uriho muri nje. You see,
iyo aba wireba gutyo ukamenya yuko atari wowe uriho ahubwo ari Kristo uriho muri wowe, bihita bihindura uburyo wibonaga wowe, n'uburyo ubona isi, n'uburyo urelatinga n'isi, uburyo urelatinga n'Imana. Ibintu byose bihita bihinduka. You see, niba atari wowe uri, hari Kristo uriho muri wowe, uhita ubona uko data akubona. Nugera muri Yohana wa mbere akakubwira ngo uko Kristo ari mu ijuru niko uri hano ku isi, ntabwo uzahita urekera gusoma icyo gitabo ngo ufate ikindi, ahubwo uzabisobanukirwa, kuko hari andi maso uri kurebesha. Usobanukiwe neza ko uyo data kurebye wowe na Kristo muri umwe, wabambanwe nawe ariko uriho, nyamara si wowe uriho ahubwo ni Kristo uri muri wowe. Uko niko data kubona. Nugera mu Bakorinto ba mbere ba 5:21 akakubwira ko urugukiranuka kw'Imana, uzabyumva byihuse, kuko wasobanukiwe neza yuko ibyo byose atari wowe biturukaho, ahubwo ari ukubera ko wabambanwe na Kristo. Kristo akaba ariho muri wowe, ufite ubuzima bwa Kristo muri wowe, kuzura k'ubumana kugendera muri wowe. You see, igihamya ufite ni ikihe? Ni ukwizera. Kwizera niko kuduhamiriza ibyo tutabasha kubona, kuko ntitugenda tuyoborwa n'ibyo tureba, ahubwo tugenda tuyobowe n'ibyo twizera. So abantu bibatse mu kwizera basobanukiwe ibi bintu kandi bibagirira akamaro. Nabambanwe na Kristo ariko ndiho, nyamara sinjye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, kuko niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko, Kristo aba yarapfiriye ubusa. You see, hari abantu bavanga amasezerano rero sasa. Akakubwira ko kuko avuga yuko agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu gusa, akumva yigisha ubutumwa bwiza byarangiye. Ariko yarangiza kubwira Kristo Yesu agahita gukubitiraho ibindi bintu ugomba gukora nk'igihumbi, kugira ngo baturwe kuri iki nuko ugomba gukurikiza. Akaguhereza liste nk'iyo ugiye ku psychiatrist yaguha, akirengagiza administration y'umwuka wera mu buzima bwawe, akirengagiza yuko wowe mu Kristo wakiriye Kristo Yesu, hari ubundi buzima bukurimo, Kristo ariho muri wowe, akabyirengagiza ahubwo akaguhereza inama exactement nk'iz'umuntu utazi Kristo yaguha. Ariko njye ndashaka kubwira iki? Ndashaka kubwira ko uhindura uko wirebaga, utangire wirebere mu ndorerwamo y'isezerano rishya, umenye yuko hari ubuzima ufitemo, hari imbaraga zikurimo ngo zingara n'iz'Imana yakoresheje ubwo yazuraga Kristo Yesu mu bapfuye. Kubera iki? Kuko wabambanwe na Kristo ari kuriho, nyamara si wowe uriho ahubwo ni Kristo uriho muri wowe, ukuzura k'ubumana kuri muri wowe. Kristo muri mwe niwe byiringiro by'ubwiza. Ntabwo ijambo ry'Imana ribeshya. Kristo ari muri wowe, kuzura k'ubumana kuri muri wowe. That's the biggest mystery. Niyo mayobera yahishwe uhereye kera ariko agahishurwa ubu, ko Kristo cyangwa se kuzura k'ubumana kuzaba muri wowe ndetse n'abanyamahanga. Can you imagine? Ariko Imana iratangaje, urukundo rwayo ruratangaje cyane. You see, so urupfu Paulo yavugaga ni igihe Kristo yapfaga ku musaraba, wabambanwe nawe, ni mu buryo bw'umwuka. Reka nza nkubwire, ntabwo uri inyama n'amaraso gusa, kuko inyama n'amaraso gusa ntibasha kuraga ubwami bw'Imana, ahubwo uri ikiremwa cy'umwuka. Igihe Kristo yapfaga wabambanwe nawe, igihe Kristo yapfaga wabambanwe nawe ariko uriho. You see, now si wowe ukiriho ahubwo ni Kristo uriho muri wowe. So igihe wapfanaga na Kristo rero, wapfuye ku mategeko kugira ngo ube uwa Kristo Yesu. Kristo ntabwo yapfuye gusa ngo ahere mu mva, ahubwo yarazutse, yapfiriye ibyaha byacu, arazuka, none ubu turiho mu gukiranuka. Haleluya, kubw'umurimo warangijwe wa Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Reka nkunyarukirize mu Bakorinto kugira ngo byumve neza. Abakorinto ba 2:5 sinzi igihe
nzasoma Bibiliya cyangwa nzavuga ijambo ry'Imana ntihazemo Abakorinto ba 2:5 ni verse nkunda cyane. Abakorinto ba 2:5 era nko ku murongo wa 16 wumve. Reka dore ku murongo wa 14. Urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekereza ya Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. You see, batekereza ya Kristo bakurikije iki? Amasekuruza. Uriya ni mwene Yosefu mubaji, you know, so bakamutekereza kujya amasekuruza nta kiza cyava Galilaya. Ariko noneho Paulo ari kutubwira ngo cyo gituma uhereye none tuzagira dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekereza Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. You see, umuntu wese yari muri Kristo Yesu. In other words, Paulo ibyo ari kuvuga hano ari kuvuga ko iyo barebaga Kristo bamurebeshaga amaso y'umubiri bakamutekereza mu buryo bw'umubiri, ariko noneho ntabwo ariko bakimubona. None akavuga ati uhereye none nta wundi muntu tuzongera kurebesha amaso y'umubiri ngo tumujudging tugendeye ku maso y'umubiri, ibigaragara amaso y'umubiri. Umva umurongo ukurikiyeho ukuntu uvuga ngo umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Hey, look, igihe nakiraga Kristo, reka nongere mbisubire, igihe nakiraga Kristo nabaye icyaremwe gishya. Ese hari icyahindutse urebesheje amaso y'umubiri? Ntacyo. Ntabwo igihe nakiraga Kristo nahise ndekera kubigikara ngo mbi inzobe, cyangwa niba nari mfite urutwe runini ngo gahite gahinduka gatwe gatoya. Oya, physically nakomeje kubukunda, ariko noneho hari icyahindutse muri nge ngo umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ibya kera biba bishize nibihe, ariko kubwira wa muntu wawe w'umwuka, wa muntu wabambanwe na Kristo. Urumva, nabambanwe na Kristo ariko ndiho, ntabwo ari umubiri wanjye wabambanwe na Kristo, ahubwo hari umuntu wanjye w'umwuka. Mwibuke uko yandikiye Abatesalonike akababwira ngo ndaza kubasomera Abatesalonike igice cya 5. reka mparebe Abatesalonike ba 2:5 umurongo wa 23. First Thessalonians Abatesalonike ba 2:5-23 ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe. You see, hari umwuka, hari ubugingo, hari n'umubiri. So ntabwo ari ubugingo n'umubiri byabambanwe na Kristo, ahubwo ni umwuka. So yari kutubwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ari kuvuga umuntu wawe w'umwuka. Iyo akubwira ngo wabambanwe na Kristo ariko ndiho, uwabambanwe na Kristo ni umuntu w'umwuka. Iyo akubwira ngo wahindutse gukiranuka kw'Imana, reka kubirebesha indorerwamo y'amaso y'umubiri, ahubwo umva yuko ari igikorwa cyakoze spiritually kugira ngo kikurongere guke, kandi uwuriwe mu buryo bw'umwuka ni wowe. Ntabwo uri ikiremwa cy'umubiri, uri ikiremwa cy'umwuka. Niyo mpamvu iyo umuntu ambwiye ngo tuve mu by'umwuka, ngo tubimanure tubigeze kuri level y'umubiri, oya, kuki ushaka kumanura ukanshyira kuri level y'inyamaswa? Kuko ikintandukanye n'inyamaswa nuko ndi ikiremwa cy'umwuka. Reka ngume mu by'umwuka, wowe guma mu by'umubiri, wiringanize n'inyamaswa, ariko njyewe ndi ikiremwa cy'umwuka. Niyo mpamvu mbasha gusabana na data, kuko data ni umwuka. You see, so iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba baye cyaremwe gishya. So nireba nkuko data ndeba, ndebesha indorerwamo data ndeberamo, ari indorerwamo y'umwuka. Ndi cyaremwe gishya muri Kristo Yesu. Umuntu wese ari muri Kristo Yesu aba cyaremwe gishya, byakira bishize, dore byose babihindutse bishya. Ariko byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. You see, Imana yiyunze natwe ku bwa Kristo, iduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza ari bwo mvuga, nuko Imana yaduhaye umurimo wo kuyunga n'abandi. Ariko biva kuki? Biva kuko nzi neza ndetse nasobanukiwe kubw'imbaraga z'umwuka wera nihishurirwa rye ko niyunze n'Imana, bidaturutse ku mirimo yanjye, ahubwo biturutse kuri Kristo Yesu. Kuko muri Kristo Yesu nimwo Imana yiyungiye n'abari mu isi bose. Niko umurongo ukurikiyeho uvuga ngo kuko muri Kristo Yesu arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi bose, ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo. Urumva,
noneho birangije bigenda bite ngo kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Simple, you see, yatubikije ijambo ry'umwuzuro ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibinyingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Umva noneho umurongo ukurikiyeho, kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Uko niko twagizwe mu buryo bw'umwuka, kandi icyo umwuka hamya niko kuri. You see? So twapfuye ku byaha, twapfuye ku mategeko kugira ngo tube abundi mugabo ari we Kristo Yesu. Now yahindutse icyaha ubwo yazaga ku isi akikorera ibyaha byawe, ngo ubwo yikorera ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe kuki? Dupfe ku cyaha, tubeho kugukiranuka, ngo imibyimba ye niyo yadukijije. Haleluya. Petero wa mbere igice cya 24. Imana ishimwe cyane ku bwa Kristo Yesu. Urumva, uwo ni umurimo Kristo yakoze kugira ngo tubaturwe. Now amategeko nubwo ari meza, ariko nta bushobozi afite bwo kugukiza, ndetse icyatumye atangwa ntabwo ari kugira ngo agukize, ahubwo yerekanwe kugira ngo utsindirwe n'urubanza imbere y'intebe y'Uwiteka, imbere y'Uwiteka, ngo ndetse n'akanwa kose kazibwe. Ariko Imana ishimwe kuko yatubereye umushorera tugeza kuri Kristo. Now iyo tugeze kuri Kristo Yesu ntabwo abagikenewe, niko batubwira mu Galatiya 3. Na abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bameze bate? Ni ibivume. Kubera iki? Kuko handitswe ngo havumwe udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abyuzuze. Ariko Kristo noneho yadukuyeho umuvumo w'amategeko igihe yabambwaga ku giti. Kubera iki? Kuko amategeko ariyo yivugira ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. So umuvumo w'amategeko Kristo yarawungije kuko napfuye ku mategeko kugira ngo mbuwa Kristo Yesu. Now arangije kungiza umuvumo w'amategeko, ntabwo byarangiriye aho, ahubwo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yaduhereye imigisha yose y'umwuka muri Kristo Yesu yana mu ijuru. Efeso 1:3. So twakuwe umuvumo duhabwa imigisha yose y'umwuka. Now notice ko ari imigisha yose y'umwuka. Na abarebesha amaso y'umubiri ntabwo barasobanukirwa ko imigisha yose y'umwuka iri available. So ntabwo ashobora gutaking advantage kuko batarabisobanukirwa. Ariko numenya yuko muri Kristo Yesu wahawe imigisha yose y'umwuka hano mu ijuru. Ntabwo ari ibintu wakoreye, ahubwo nuko Kristo Yesu yakubatuye akaguvana mu bubata bw'amategeko akagushyira mu bw'umwuka wera. Reka nkwereke ukuntu bitandukanye. Abakorinto ba kabiri still, reka tujye ku gice cya 3. Abakorinto ba kabiri dusubire ku gice cya 3 duhere ku murongo wa 7 wumve. Reka duhere ku murongo wa 6. Abakorinto ba kabiri 3:6 wumve. Niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya batarabe inyuguti, ahubwo nabo umwuka, kuko inyuguti yicisha na umwuka uhesha ubugingo. Yose inyuguti ari kuvuga hano na amategeko, araza kubivuga ku murongo wa 7 ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaharaturwa ku mabuye yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi ko ari umwanya muto gusa kugashira, nkanswe imitegekere y'umwuka. You see, imitegekere y'urupfu ari kuvuga ni iyihe? Ni yanditswe igaharaturwa ku mabuye. Nusubira inyuma ugasoma mu Kuva 34 ayo magambo urayabona. Mose asubira ku musozi Sinayi ngo yahawe God, Imana yanditse amategeko ku mabuye, ku bisate by'amabuye, arabimuha kugira ngo bitwara Abisirayeli. So amategeko imitegekere y'urupfu ari kuvuga na amategeko. Si abambaza impamvu tutigisha amategeko nuko Bibiliya explicit. Bibiliya tubwiye ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaharaturwa ku mabuye yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi ko ari umwanya muto kugashira. Ese iyi mitegekere ari kuvuga yanditswe igaharaturwa ku mabuye ni iyi? Na amategeko. So kuki ushaka ko nigisha abantu amategeko kandi birimbwiye neza ko ari imitegekere y'urupfu? Hari indi mitegekere
ntabwo turabigisha bisezerano rya kera, turabigisha bisezerano rishya. You see, iyo tuvuze isezerano rya kera n'irishya, ntabwo ari twebwe, niko Bibiliya ibivuga. In fact Bibiliya yo iryita isezerano rishaje. You see, yarangiza tuvuga ngo ko igishaje, reka nza makwereke nagaciyemo ni mu Baheburayo igice cya 8, reka makwerekeho gatoya kugira ngo Bibiliya ivuge. Abaheburayo 8, Hebrews chapter 8 umurongo wa 13. Umva ukuntu Abaheburayo 8 umurongo wa 13 wita isezerano twite rya kera. Ngo ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. You see, that's the Bible. So ntabwo turabigisha bisezerano rya kera cyangwa rishaje, ahubwo turabigisha bisezerano rishya. Mu isezerano rishya ntabwo tukiri mu mitegekere y'urupfu itera kurimbuka, ahubwo dufite imitegekere y'umwuka. Umva ukuntu Pawulo akomeza bivuga. Ngabisirayeli, donc Mose ava ku musozi mu Kuva 34 ngo mu maso he hararabagiranaga, Abisirayeli ntibatinyuke kumureba mu maso, ngari kubwo bwiza bwagendaga bushira. Ngo okay, none umva Pawulo ngo nuko rero n'imitegekere y'urupfu yanditswe haraturwa ku mabuye yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi ko ari uko umwanya muto gusa kugashira. Nkanswe imitegekere y'umwuka, hallelujah, ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro. What do you think? Ngo niba imitegekere yateraga gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, nkanswe imitegekere itera gukiranuka. Can you imagine? Uziko imitegekere y'umwuka itera gukiranuka. You see? None ngo niba imitegekere yateraga gucirwaho iteka ariyo y'amategeko, kuko remember amategeko yaje ngo amategeko ari icyo amategeko azana n'umujinya w'Imana no gucirwaho iteka. Ngo none niba imitegekere izana gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, nkanswe none imitegekere y'umwuka. Ndashaka kubabaza abigisha amategeko, ntutekereza ko imitegekere y'umwuka izarushaho guhabwa ibyiza? Reka nkubaza nk'iki kibazo Pawulo yabajije, ngo niba imitegekere atera gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, nkanswe imitegekere itera gukiranuka, kuko ubwiza bwa yindi ya mbere butagisa nkaho ari ubwiza, kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bw'yaje hanyuma. Yaje hanyuma avuga ni imitegekere y'umwuka wera. Nuko rero niba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarahindutse ubusa kubwo ubwiza bw'iya kabiri, noneho igumaho niyo izarushaho cyane kugira ubwiza. Ngo nuko ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane. Yes, that's the confidence that we have. Niyo mpamvu tuvuga dushize amanga, nuko tuzi neza ko dufite ibyiringiro. Dufite ibyiringiro ko imitegekere y'umwuka irusha ubwiza cyane imitegekere y'urupfu cyangwa se y'amategeko. Ngo ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he kugira ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza uko bwamushiragaho. Remember bwa ubwiza bugenda bushira, ngarika imitima yabo yarahumye ndetse kugeza na n'ubugingo n'ubu. Iyo iryo sezerano rya kera risomwa, cya gitwikirizo cy'igitwikira imitima yabo ntibamenye yuko cyakuweho na Kristo. Ngahubwo kugeza na n'ubu iyo ibya Mose bisomwa, iyo nyegamo ihora ku mitima yabo. Umva ariko ngo nyamara iyo umuntu ahindukiriye Kristo umwami, inyegamo ikurwaho. Si iyo umuntu ahindukiriye Kristo umwami, ya nyegamo ikurwaho. Ngo nuko rero umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Let me tell you, Kristo yatuguriye umudendezo. Twarabatuwe, handi bivuga ngo twarabatuwe rwose n'umwami wacu Yesu Kristo. Twarabatuwe, turaba umudendezo kuko turi munsi y'imitegekere y'umwuka. Ntabwo turi munsi y'imitegekere itera gucirwaho iteka. Abaroma 8, ese ninde uzaciraho iteka? Who will condemn God's elect? Ninde? Ngo nuko rero bari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Kubera iki?
reka nkwereke Abaroma 8, reka manyarukire muri hangana. Nkunda gusoma amaverse menshi cyane kubera ko Bibiliya irisobanura. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Kubera iki? Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Hallelujah. Man, if ibi bintu niba bitumvikana nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Si gukiranuka kw'amategeko kwasohorejwe muri twe, kwasohojwe muri twe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. You see, turi munsi y'imitegekere y'umwuka. Reka twisubire aho twari turi gusoma mu Bakorinto 2:5 ku murongo wa 18, ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Si abantu benshi bararwana no kuba beza, bararwana ariko noneho ntabwo bazi banga, ntabwo bazi isezerano barimo, ahubwo bavanga amasezerano. Barashaka kuba beza biciye mu byo bakora, ntabwo bazi ko hari isezerano barimo. Iyo dutumbiye Yesu, iyo dutumbiye Kristo, tukavana amaso ku mubiri, tukareka kwiringira iby'umubiri, ahubwo tugatumbira Kristo, tugenda turushaho duhindurirwa gusa nawe. Umva Abakorinto 2:3 ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu hadatwikiriye, urumva, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza kubw'umwami wacu w'umwuka, kubw'umwami w'umwuka. You see, formule ni imwe, duhanga amaso Kristo. Iyo duhanze amaso Kristo, amaso tukayakura kubigaragara, tukayakura ku mubiri, tukareka kwishingikiriza imirimo yacu myiza, cyangwa se you die to self, ukahanga amaso kuri Kristo, uhindurirwa gusa nawe. Kuko nicyo yaduhamagariye, ni ukugira ngo duhindurwe duse n'ishusho yaduhamagaye. Ni Imana yagambiriye. So iyo duhanze amaso Kristo, ijambo ry'Imana tubwira ngo iyo tumureba nk'abamureba nko mu ndorerwamo, mu maso yacu hadatwikiriye, tugenda duhindurwa gusa nawe, duhabwa ubwiza buruta ubundi. Mu cyongereza bavuga ngo from glory to glory. You see, iyo niyo mitegekere y'umwuka. It's not me struggling, ntabwo ari njyewe ustrugglinga kwihindura, ahubwo njye namindurirwa. Ntabwo ari njye wihindura, ntabwo nihindura, ahubwo njye namindurirwa gusa nawe. Icyo nsabwa niki? Ni ukumuhanga amaso. Iyo muhanze amaso, mpindurirwa gusa nawe, mva mu bwiza njya mu bundi. That's it. That's my life. Simple. You see? Ngo tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. So njye namindurirwa gusa na Kristo. You see? Habwa ubwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Ngayo nguko. Aho ngaho twasomaga Abakorinto 2:3, waza kugisoma cyose. In fact, uza gusoma n'igice cya 2, kuko Paulo asobanura uburyo iby'umwuka birobanuzwa umwuka ari so uze kwasoma naho wumva ukuntu avuga iby'ubutumwa bwiza yahawe. Kavuga yuko turobanuza iby'umwuka umwuka, ariko abantu benshi barashaka ko dufata iyi Bibiliya tukayisobanura mu buryo bw'abantu. None tuyisobanura mu buryo bw'abantu, ikikuzanira n'iki? Usanga abantu bakiboshwe n'amategeko, ugasanga ya nyegamo twavuze iracyatwikiriye imitima yabo. Baravanga amasezerano. Nakiriye Kristo, yes, Kristo nk'umwami n'umukiza, narakijijwe,
ariko noneho ntabwo hari indi bivuga ngo nakijijwe si kubw'imirimo, ariko bo baravuga ngo nakijijwe na Kristo Yesu, ariko hari imirimo ngomba gukora. Iyo mirimo idahari, donc ubuzima bwabo ni zigzag. Bishimiye iyo bakoze neza, mbese ni nkaho relationship yawe n'umwami Imana ishingiye ku byo ukora wowe, ntabwo ishingiye ku byo Kristo yakoze. Iyo wakoze neza utekereza ko Imana noneho ikwishimiye kurushaho. Iyo byakunaniye ukumva ko noneho Imana yakugiye kure itakikwishimiye, ariko ntabwo ariko biri. Imana itwishimira bishingiye ku gikorwa cyakozwe n'umwana wayo ikacyishimira. Kristo ni umwana wayo ikunda kandi yishimira. Noneho twifatanyije n'umwami, wifatanyije n'umwami mu mwuka umwe nawe. Data ni umwuka, tureba mu buryo bw'umwuka. So njyewe nawe twabaye umwe muri Kristo Yesu. Abo turi bo nibyo bituma dukora ibyo dukora. You see, ntabwo ibyo dukora ibyo biduhereza identity. Ahubwo identity yacu ni ibyara ibyo dukora, ari byo twita imbuto. You see, imbuto z'umwuka turaba yaremye ngo ituremeye imirimo myiza iyo yateguye kera kugira ngo tuyigenderemo. Hari abagendera mu mirimo Imana yabateguriye kera, Imana yateguye kera kugira ngo tuyigenderemo. Hari n'abarangajwe imbere no gukora, ariko ijambo ry'Imana riduhamagarira kwinjira mu buruhukiro, aribwo Kristo Yesu. So niba warakiriye Kristo Yesu, menya ko winjiye mu buruhukiro, ngo nkuko Imana yakoze ikaruka ku munsi wa karindwi. You see, so ubwo buruhukiro nibwo twinjiyemo igihe twakiraga Kristo Yesu. You see, so iyo tumuhanze amaso tugenda duhindurirwa gusa ngo tugahabwa ubwiza buruta ubundi. Reka nongere masome ku murongo wa 17 ngo 18, ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso yacu twikiriye, duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Ubwo nibwo bukristo. Hari imitegekere y'umwuka, hari umwuka wera nahawe, hari ubuzima bw'Imana kuzura k'ubumana kuri muri njyewe. Uko niko kudictatinga ubuzima mbayeho, uko niko kudictatinga ibyo mvuga. Si ntabwo nkivuga bigendanye nuko naramutse, ahubwo mvuga bigendanye n'isi y'umwuka, ariyo si navukiyemo. Ubwo igihe navugaga ubwa kabiri, igihe navugaga ubwa kabiri nkahinduka icyaremwe gishya, nabyawe n'umwuka. Data ni umwuka. So hari iyo si niyo idictating ibibera kuri iyi si physique. Niho mpanze amaso, ni kuri Kristo Yesu. Uwo niwe byiringiro byacu. So ibyo waba uri gucamo byose, menya yuko kuzura k'ubumana kuri muri wowe. Niba hari umusozi uri imbere yawe, ubaze uti wa musozi we wiyita iki? Imbere y'umwana w'Imana ubuhangare mu izina rya Yesu. Kuko nitwagira kwizera, nugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, niko ijambo ry'Imana ritubwira, ariko no yaduhaye kwizera kwayo. You see, so dufite kwizera kuruta akabuto ka sinapi. Reka nze mbibabwire, kuko kwizera dufite ni kwa Kristo Yesu, kuzura k'ubumana kuri muri wowe. So ushobora guhangara ikintu icyo ari cyo cyose. Reka nze nkubwire, wowe na Data muri umwe nta kibasha kubatandukanya. Mbese ninde wagutandukanya? Itarimanye umwana wayo ikamutanga kubwa ukiri umunyabyaha, noneho kuko wakijijwe nawe. Do you think urakeka ko hari ikindi yakwima? Ntacyo. Reka nze nkwereke, wowe na Data muri umwe. Ndashaka kumenya ko wowe na Data mwagizwe umwe. Ushobora kugirana personal relationship n'Imana, ushobora kugirana ubusabane bwuzuye wowe na Data. Ushobora kubyuka mu gitondo cyangwa nijoro cyangwa igihe icyo ari cyo cyose ukavugana na Data umwuka ku mwuka, kuko wowe na Data muri umwe. Hanga amaso Kristo, vana amaso ku mubiri. Niwe wo kwiringirwa mu bintu byose, mu kinini n'igitoya niwe wo kwiringirwa. You see, ni umuhanga amaso uhindurirwa gusa nawe kugira ngo uhabwe ubwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Mwakoze cyane kubana nanjye. Of course ibintu tuzakomeza tubiganireho. Rukundo rw'Imana ni rugari cyane. Tuzakomeza tubiganireho, exploring, tumenye neza ibyakagakiza twahamagariwe. Kandi ndashima Imana cyane kubw'uyu mwanya, kuko ni umwanya mwiza cyane. Iyo twatuye ibyo twizera bitugirira akamaro, uko tubivuze niko birushaho kutubera ubuzima.
kuko aya amagambo ya Kristo ni umwuka kandi ni ubugingo. So uko tubivuze birushaho kutubera ubuzima. Nawe ndaguhamagara kugira ngo ujye watura ibyo wizera, uvuge, kuko uri umwana w'Imana. Ijambo uvuze rifite akamaro, ijambo uvuze ribasha kurema. So amagambo uvuze yambara umubiri. Ushobora kutabibona aka kanya, ariko ejo uzabibona, kuko ubuzima ubayeho uyu munsi ni ingaruka z'ibyo wizera, cyangwa se ingaruka z'amagambo wavuze. So tujye twatura ibyo twizera, tubyature dushize amanga, kuko tubizi neza kubwo kwizera, tubizi neza kubw'umwuka wera ko ari ukuri. So njyewe iyo mvuga aya magambo aranyubaka, kandi nizeye ko nawe kugira akamaro. Nawe ndagukangura kugira ngo igihe uteranye na bene data, mujye muvuga amagambo y'umwuka, usangire mu muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka. Yose ibyo bintu bitugirira akamaro. Murakoze cyane rero, Uwiteka akomeze abahazi ibyiza byose.